Mwaramutse, mwiriwe, umugoroba mwiza bitewe n'aho muherereye. Ndizera mwese mumeze neza, n'abatameze neza namwe kandi ni ukuri mukomere. Imana izi byose, burya ngo irareka bikatugera ariko biba bikiri muri contrôle yayo, niyo izi impamvu ituma bitugeraho, kandi burya ngo ikihari cyose kiba gifite n'iherezo, kandi ngo kina mwanzo kina mwisho. Wihangayika rero kuko Imana izi impamvu. Nitwa Itangishaka, umunyempano uhiga abandi, ninjye watangije YouTube channel 2020. Intego y'iyi channel kwari ugusanga abanyempano aho bari hose, nkagaragaza impano zabo binyuze kuri iyi channel. Icyo gihe ntabwo byankundiye bitewe n'ibintu byinshi bitandukanye, umwanya mutoya, imiterere y'ubuzima, akazi, ntabwo byari byoroshye mbese kugira ngo ngere ku ntego zanjye nk'uko nari naziyemeje muri 2020. Niyo mpamvu ubona nihaye intambwe ndende y'imyaka 6 yose. Ubu uyu mwaka rero ni amahirwe akomeye ku muntu wese ufite impano. Niba uri umunyempano cyangwa se ukaba uri umubyeyi ufite umwana ufite impano, hamagara iyi nimero ubona muri video description hasi, urahabona nimero, cyangwa se muri comment ibanza naho ndayipiningamo, umpamagare umbwire uti: "Ndahangaha mfite umwana ufite impano", cyangwa se "Mfite impano iyi n'iyi." Waba uri umwana, waba uri mukuru, waba uri umukobwa cyangwa umuhungu, waba uri umugore cyangwa umugabo, iyi channel ni iyanyu, ni iyanyu. Mureke tuyigire channel yo kugaragazaho impano zacu zidasanzwe. Nk'uko channel yitwa Impano Zitandukanye, niyo mpamvu impano waba ufite iyo ari yo yose, nzagusanga aho uri, unyereke impano yawe nta kintu na kimwe mpinduyeho, nta editing na ntoya, nanjye nkuchallenginge. Niyo mpamvu nise umunyempano uhiga abandi, nuko nzi neza ko mfite impano nyinshi zitandukanye. Impano yose uzaba ufite uzisanga ndi gukora nawe kandi ndi kuguchallenginga. Ibyo byose rero ntabwo twabigeraho tudafite amaboko yanyu, Banyarwanda, Banyarwandakazi. Niyo mpamvu nkoze iyi video, ndagira ngo nisabire Abanyarwanda mwese, niba mushyigikiye igitekerezo cyanjye, ndagira ngo mbisabire. Nagira uruhare runini mu gusanga umunyempano nkagaragaza impano ye, ariko ntabwo nabyishoboza njyenyine. Niyo mpamvu mbasaba ngo mudukunde, murebe ibikorwa byacu, muduhe ibitekerezo muri comment, mbese musangize ibikorwa byacu ku bantu benshi, kugira ngo byibuze ejo cyangwa ejo bundi aba banyempano nshaka gutangira kujya guhiga, ntabwo hazabura umuntu ubona impano y'umwana akayishima, akaba yanamufasha, wenda akayikuza. Ibyo ngewe ntabasha kumukorera, wenda uwo muntu akabikora, agakuza iyo mpano y'umwana, ikarenga kuba ari impano, igahinduka ikintu cyamutunga ejo n'ejo bundi, cyangwa kigatunga n'abazamukomokaho. Impamvu rero nagize iki gitekerezo, mu gihe cyanjye ndi muto cyane nari mfite impano nyinshi zitandukanye, ariko ntabwo nigeze mbona support y'umuntu uwo ari we wese agerageza kuzikuza. Ahubwo abenshi babibonaga nk'ibindi bintu, wabona ukora acrobatie ati: "Uriya yirirwa yinihirikahirika, ni amashitani." Yabona ukora ibintu bidasanzwe akabona ko ari ikindi kintu kigukoreramo. Niyo mpamvu rero iyo manipulation nakuze nkorerwa, wenda kubera ko abantu batakiraga ibyo nakoraga icyo gihe, cyari icyo gihe. Iyi si ya none rero abantu bamaze gusobanuka muri benshi. Ndahamya nashidikanya ko wenda abo bakuze bafite impano nk'izanjye mu gihe nk'icyanjye bagiye bahura n'ibintu byinshi bitandukanye, harimo gukoreshwa n'abantu mu nyungu zabo bwite. Nta kindi kintu rero izo mpano zabamariye uretse kuzikuramo wenda depression n'ibindi bintu bitari byiza bagendaga nyine batekereza, wenda bakabona ko uburyo bafatwa, uburyo bamenaswa n'abakabaye babareberera, ukabona mbese birabatera ihungabana gusumba uko byakabaye bibubaka, bikabagira abagabo, ndetse bikanakuza impano zabo. Niyo mpamvu rero nifuza ko umwana ufite impano uyu munsi mu gihugu cyiza gifite umutekano, gifite interineti nziza, ibikorwa remezo, ubuyobozi bwiza, ntabwo nifuza ko hari umwana uzakomeza cyangwa se uzabaho nk'uko nguko bamutreatinga mu buryo bubi kandi ari umunyempano, byibuze yakabaye ayivanga ubumenyi afite bikamubera umusaruro, kugira umusaruro kuri famille, bikagira umusaruro no ku gihugu. Ndifuza rero ko Banyarwanda munshyigikire.